Wewe kamana we unungana unungana yabaga mu rugora n'inshuro najya kamagenda yewe yo yagukura mu byizerwa pe ariko uyu numwana pe urabona kiriya kibuno ha yewe ha kamjiwe Kada, gira neza. Murumuna wawe afite ibitako narebye. Nayo yose se cyangwa ni. Yabagukana, murabagukana. Be kuri voka se izi ni voka. Ni voka ze izi. Murabuka ashinzwe kumenya.
uzajya tuzasohokane ku gisenyi muri vacances ngo buke uri serious kandi uzajya igumane yanjye byihuse mva tugende kujyana yo kuri umuntu wana na mama sakurire diwo ganaga iki na Sheri nako n'umugabo wa mukuru wanje umva nyine kari wa mukuru wanje se nyine urumva ari wa mukuru wawe umva cyangwa urumva ari wawe si umugabo wawe ndiraya bose wiki uvuze mu kima da ndavuze ngo wandaya we umva umva gusa chimu kai No, you're supposed to. No, you're supposed to.